Hano kuri Pacis TV ngiye kubagezaho ikindi gisigo cya kabiri nise "Tubikesha nde?". Ahangaha ndimo ndashaka gutanga umwanzuro ku byo turimo tugeraho, nk'uko navuze uburyo umuntu arimo yisenya. Noneho ngiye kugaragaza uwo tubikesha. Tubikesha nde? Kera mvuka nkiri umwana nasanze iwacu bakunda Imana, kubw'ibyo banyita Nsaba Imana. Mushiki wanjye mutuye Imana, ku bwa batisimu tumenya Imana. Umuco natozwaga wari ugusenga. Nakuraga rwose nkunda Imana, mu byo nkora byose nkatinya icyaha, batemera Yezu nkabacyaha, nkatinya kwitwa umunyabyaha. Ubwo ababyeyi banyeretse ineza, bakomeye ku bagira neza, baje batubwira iby'agakiza kuko tutari tuzi umukiza, ubwo shitani turayiheza. Nyagasani Yezu turamwakira nk'ururembo rwa Nyirigira, ijambo rye rivuga kumwiringira kuko yaduharuriye inzira izatugeza kuri Nyirigira. Ibyo dukora niwe tubikesha, kubaho kwacu niwe tugukesha, kurama no kuramuka niwe tubikesha, ubucurabwenge niwe tubukesha, kuba turaha niwe tubikesha. Reka nshime ko atanga byose kuva kera na kare hose, ubwikanyirize bwari hose, ubwironde n'ubuhemu mu bantu bose, niwe ubitanga uko ari byo byose. Ko yaje ari umubyeyi wacu ndetse agacungura iyi si yacu, akamamaza inkuru nziza, niwe wazanye urwangano, aca umubano n'urukundo. Yatubereye isoko y'urukundo ubwo yambaraga urubindi, imisumari yuzuye ikirundo n'ibiboko bingana umurundo, akabikubitwa mu ruhando. Yakoraga byinshi akiza abantu, yamamaza inkuru nziza mu bantu, arabacungura bava mu manga, basubizamo ubuyanja, baratara akabava ishyanga. Ariko se wowe uraha ko ari impuhwe zikugejeje aha zatumye ucungura ukaba uraha, uzahingukana iki ku Mana nutayamamaza ukiri aha? Kuba aha ngaha si umuhango, ni uko uhumeka maze ugahaha, ukavoma maze ukavomera, inkuru nziza ikamurikira bose. Ariko se kuki twikunda uwadukunze tukiri mu nda, tukamuheza tukamuhinda, tugaha impundu ibyo dukunda uwaduhanze tukamusenya? Rubanda bagira abo basenda, barimbira abamusenda, bamubona bakamukanya, kuko atemera abamurwanya, afite inkota yo kubarwanya. Nyamara ntako atatugira, ati nimumbamo nzababamo, tumwamamaze yatubayemo, rubanda bamumenya baturemo, kuko inkuru nziza mutujemo. Nitubeshweho na Roho kandi tuyoborwe na Roho, Imana yacu tuyinameho, tuyamamaze nayo itwomeho, n'ubuvunyi butubeshaho. Nutayamamaza izakwitaza, uzajya ubwo izaguheza, kuzahogora wihogoje, ndetse ukazabura umuhoza kuko waheje ari we muhoza. Imana yacu ni inamba, nituyinambeho iduhe impamba, tuyamamaze iduhe kuramba, dusenge cyane twe kurumba, inkuru nziza itubere impamba. Ngo yaturemye tutabishaka, ntizadukiza tutabishaka, tuyamamaze tuyishaka, tutazayishaka itakidushaka, kuko twayimye abayishaka. Iyi nganzi iganza isukira isukirwa, ihorana impamba, maze igwiza igamba, bityo ye kuzamba. Yari umusizi uhimbaye n'uruhongore rwaharazwe impundazo zo kuruhunda amahunda atoshye agahembura buri wese. Nsabimana Dominique Bucece, amahoro kuri Jean Paul Tuyishimire.